Ah, David, umeze neza? It was at this moment. It was at this moment he knew. He f***ed up. Ariko si umwana kure muvuze mudakoze ku muntu mwabiki. Ase David, ubu ngubu koko kuri ikibazo kirimo ubwo man, ntukavuge gutya. Reba umuntu aba aheruka kurya muri rimwe akajyana n'inkoni zanyu, ubwo ari nkawe wabivamo. Reka, inzara se yihe? Ubuse ushatse kuvuga ko ari inzara itumye uhera ubwo ngubwo? Vuga gute se man? Abandi inzara ibiri kubasyera mu gifu, mwana, mwe muba muhaze mukaza guhagira ku muntu. Reka reka man, ntabwo icyo kinzanye pe. Ahubwo nanjye kukureba iwanyu ngo twiganirire, ahubwo se ngusanze ku muhanda. Ubwo se ku muhanda murakora iki? Mwana koro, ni ukuri umuntu aba yabuze epfo na ruguru akaza kwiyicariramo hagati. It was Okay, at this njyewe moment. ahubwo wowe twiganirire, ibindi ubyihorere. Ahubwo se David, ubwo iyo ni inzara cyangwa urarwaye? Sha man, no kurwara ndarwaye pe. Reka reka mwana David, ese wambwira ute kurwara kandi papa wakora ku bitaro? Ase man, ubwo urumva kuba ari umuturaveri ari ibintu birenze? Se man, wowe ubu ngubu niyavuga n'umuganga akamuha utunini akakuzanira ko urwaye. Ako se man, ntukabe umwana. Kuva ryari kwa muganga bavura inzara? Ubuse urwaye? It was at this moment. Ariko se man, ubu koko nta n'utunini yakuzanira? Ako se mwana koro, ubu koko iyi soko akora mu ruganda rw'amandazi amaze iminsi ngaho akuzanira amandazi? Ngo amandazi? Amandazi rwose njye narayahaze. Ubwo niba umbwira niba ashaka njye nkugurire. No, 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 no. Ariko se man David, ubwo ngubwo ibyo byari birimo koko? Ahubwo barakugwata, bavuga ko uri bungure se utari bugure. Ubwo ba bosi, ndishyuzuye cyangwa nuyu? Mwana, iyo utarebye ntunagereranya. Ubu uri kubona ibipira nambaye bidahagaze n'amafaranga 5, uri kubona nakwishyura iki? Ishyuza iki ngiki kuko nicyo cyambwiye ngo kirangurire. It was at Reka this reka mwana, moment. njye nikiniraga mwana, njye nikiniraga rwose. Ukina urabishima ari uko iriya nzu y'iwanyu bayiteje hejuru y'irindazi. Ako se uyu muneke nawe sinawurya ra? Ahubwo se mwana koro, ubu kugira ngo byorohe kandi wishyurire rimwe, ubu aka kaneke nako se? It was at this moment he knew. He f***ed up. Man, ba bosi, ndabona muri kuninza mu kazi, kanjyane zino nkweto, ubwo musigane mubyivugana, sinzabura n'uwuma na desi. Umva man, uri kubona ko sitepa zanjye bazijyanye rero. Ubwo rero nanjye ntabwo nabyihangana.